narwaye gripe iminsi ibiri mama we ariko wagira ngo yari irimo na nibisekuru byayo ni njye ugifite ngenyine ntabwo njye ukuntu meze ikintu ntakifuza kumuntu ankorera nirinda kuba nagikorera uwundi kabone nubwo hari abatabyizera ariko njyewe nkanjye ndabizi ikintu nzi neza ko ntakifuza kumuntu akinkorera ntabwo napfa kugikorera umuntu ndako naza kuvuga ibindi byinshi bibi cyane kwica ese gukura suzugura iyo bibaye ngombwa nirya riba ari ngombwa usuzugura ku ruhe rwego ego kwabi kwamakuzura hano ukuntu hareshya agasuzugura kanye karahasumba mu gihe najya wakanzanye sha iyo umenyereye ebaba we bavugane kansuzugure sha kajyana n'amahano ku gasuzuguro Ubuse nabo we ntabwo bijyana ubundi agasuzuguro kari ukwako n'amahano ari ukwako ni gutyo nimerega ntabwo ujye werera abantu imbuto hamwe avuga ati umuntu wakubita urushyi mu musaya w'ibumoso wakubita urwaho urwaha nanjye nawe narukubaye wenda usibyo bigeze ku nshyi ntabwo mpamya ko usibyo wenda urugero umugabo wawe bitewe nawe mugore ukuntu uteye umugabo washaka kugukubita urushyi rwa mbere ukanihanganira urwa kabiri ariko simpamya ko inshuti yawe y'umukobwa yagukubita urushyi rwa mbere ugate ushobora kuba wenda wabibika byibura n'iminsi ibiri uwo muntu ashobora kuba ari inshuti yawe kandi ukamwihanganira kuri icyo kintu inshuro ya mbere iya kabiri iya gatatu hari igihe ubona ari ingeso ukavuga uti uyu muntu akujya ajya ahora mbabaza namureka kandi nimba hari ikintu nabonye umuntu utazi kuzinukwa ahora ababaye kandi nta mpamvu y'uko muri ubu buzima duhora tubabaye nanjye ndamuhemukira nta n'ubwo mwanya wakunda nta n'ubwo nanawubona ari n'igihe umuntu agukorera utuntu twaseye mupfu turi aho ngaho ukabona ntabwo ari ngombwa ngo ujye kumwishyura si ngombwa ko umuntu abiganiraho ukaturenza amaso ukatwihorera muri njye mba numva nameze neza uwo ni wowe kuko buryo bwo yose bajya ubuzuye n'uturahure tungana gutyo abantu b'abapapa bamwe ni ikawa bamwe ni ikawa kandi ikawa twaje gusanga iyongera imbaraga ku gitsina gabo kuri gahunda z'imibanire nabonye ari igitsina gabo gaceza nyine ku gitsina gabo kagira imbaraga ni byiza ku bashakanye yuko umugabo afata ikawa si ukuvuga ngo ni uko aba adafite izo mbaraga cyangwa iki ariko zongera izo mbaraga ni nk'uko nta wanga ijana murinde ufite imbaraga ntabwo wakwanga ikintu kikongerera imbaraga wari ufite bitandukanye n'ibinyobwa dufata ndaca mu biribwa ketchup nk'umuhanga mu guteka amfashiriza abamama bacu ngo tudateka atubwire uburyo ubumwe cyangwa se uburenze bumwe noneho mu byo kunywa nawe udufashe nk'umuntu guteka se mu byo kunywa mu kunywa akawayini ko narakavuze ku bantu batanywa akawayini yego bimwe mu byo kurya rero bifasha umugabo kongera imbaraga mu mubiri ikirahure kimwe cya wayini kirafasha kubayinywa mu gihe mumaze kurya gifasha no mu igogora cyukana binjiza muri mudu nziza mwagasangiye akaba ariyo mpamvu uyeze utubwira rimwe ngo uzatubwira amafunguro ategurirwa ibyo kurya cyangwa kunywa bitegurirwa mu cyumba cy'umugore n'umugabo uvuga ko ari icy'umugabo ndetse n'umugore nibyo washaka kutubwira cya gihe biribwa mu rugo mu cyumba cy'umugore n'umugabo nshobora kuba narabyibagiwe ariko kimwe mu bintu nzi bidakwiriye kubura mu cyumba cy'umugore n'umugabo harimo ubuki n'imumbazi ibindi ndabasuhuje yemwe mbaye n'ikaze nimwe tubana umunsi ku wundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro kwa ketchup tv show ketchup umeze neza meze neza ndashima imana ujya utanga amakuru se ujya utanga amakuru ari igihe binshika nkayatanga usibye ko nabikunda ariko umeze neza usibye gripe narwaye gripe iminsi ibiri mama we ariko wagira ngo yari irimo na nibisekuru byayo gripe kubasha gutwara na siporo sinzi urumva yahuye nuko n'ubundi nayo ifite umunaniro nayo imaze hafi ibyumweru bibiri naruhuka neza aho uri muri shuti ibikubitanye rero n'intoza byarahuriranye niyo mpamvu yanshyize hasi ariko uyu munsi ni sawa yego
wari wamenye ibanga ry'incuti yawe kuva wabaho sha wapi hari nk'ikintu nzi ku muntu wari incuti yanjye ubu ntagakira incuti yanjye ariko umunsi akimbwira ndakibuka sinakibagiwe yego ariko uko yakimbwiye nubwo yakimbwiye afite agahinda numvisha ari nk'ibanga ariko mbitsa hari kuno umuntu aza akakubwira kugira ngo umutima we ruhuke akubwiye ngiye nakoze iki kintu gutya na gutya atari uko iki ariko icyo kintu niba watarakiganirije abandi bantu nge nawe tuziranyeho yego ngiye yakibwiye ni ngiye ugifite ngenyine ntabwo niba ngiye ukuntu meze ikintu ntakifuza kumuna nkorera nirinda kuba nagikorera uwundi kabone nubwo hari abatabyizera ariko ngiyewe nkanje ndabizi ikintu nzi neza ko ntakifuza kumuna kinkorera ntago napfa kugikorera umuntu wow cereka ushaka kunyihe kumbabaza ari gi ushaka kunkorera ikintu mu buryo bwo kumbabaza bigatuma nanjye nakigukorera mu buryo bwo kugira ngo nciki agasuzugura yego hari umuntu ugeze wabariza umutima we sha wabigambiriye cyangwa utabigambiriye wenda ntabigambiriye simbizi kumva bashano ushano kwabaza umuntu ntabe yakubwira ariko nta muntu ndababariza umutima we pe hari igihe ubabaza umuntu ukumva nawe urigaye ukumva biteye isoni kumva ntiwakonya no guza nawe amaso kabone n'ubwo ari umuntu mu bantu ntago biraba ndigengesera bishoboka kandi impamvu mbishobora ni iyihe suko ntabi nyine ntavuga nabi cyangwa nabona ibituma navuga nabi ahubwo nkunda guceceka cyane hari n'igihe mbona ibintu bikandenga nkaba navugana ariko ubundi hano harakora neza icyo nkakikubwira ubundi ngaceceka mu buryo bwo kwirinda ko naza kuvuga ibindi byinshi bibi cyane kwica ese gukura suzugura iyo bibaye ngombwa nirya ribari ngombwa usuzugura ku rwego ego kwabi mama kuzura hano ukuntu hareshya agasuzugurukanye karahasumba mugihe najya wakanzanye sha iyo umenyereye eba bawe ndagusuzugura ukumva wahamagara n'abaturanyi b'iwanyu sinkunda njyewe no kubona umuntu asuzugura undi ubwo rero iyo ugeze aho kunsuzugura njyewe mbikuba inshuro nazi yego agasuzugura se nta kintu kaba karakwangirije ugasuzugurika kugira ingaruka mbi woya shatse nyine ukuntu meze ntago nyempfa guhubuka niba nsuzuguye nori igihe cyanjye cyo kukwishyura nta kwicuza kuzamo nta kumva ko hari cyo mumbye bavuga ni kansuzugure sha kajyana n'amahano kugasuzuguro buse na oya nago bijyana ubundi agasuzuguro karukwako n'amahano rukwako gusa ikintu nabonye hari abantu bivugisha ngo ngengira amahane ngo ngengira amahane cyane urabizi neza ko yafite wowe wigama ngo ngengira amahane cyane ntago ubu yagira ahubwo ubu ufite ingeso mbi yo guhubuka kandi buriya nimba icyo nabonye kibi kibaho tukwiriye gusaba nyagasana katworohereza umuntu wiyiziho ko afite ikintu cyo guhubuka ajya asaba imana imworohereza kuko hari n'igihe ubusa nta roho mbi agira agahubuka akavuga ibintu cyangwa akora ibintu bitari byiza ugasanga mu minota nk'icumi ari kwicuza kandi bya bintu byamaze kugera kure urugero nk'umugore agatuka umugabo we akamubwira amagambo ateye isoni ya yandi wakumva ukibaza se uyu muntu yigize akunda mugenzi we cyangwa aramukunda no mu minota icumi umugore akaza kumva yigaya akibaza ati ibi bintu umugabo wanjye nabibwiraga ni itungo narimuye naryo riranyangiriza niki ku buryo kuza gusaba imbabazi bigoye kandi tujye twitonda kwigira abantu bazi gusaba imbabazi mu gihe hari ibintu bibi twavuze buri ijambo ribi baba we ntago si njye nk'abantu bambwiye amagambo mabi mfite wenda nk'imyaka umunani kuzamura ntago sinzi icyo wama ngo nyibagirwe ariko nk'uwankubise urushyi aho yakubise ntago hakibabara kuki ukibitswe amagambo ubwonko bw'umwana uri muri icyo gihe babufata ewe mubwiye ikintu kibi kijyamo kandi aba ari kibi uba umweretse ko uri mubi nawe ni uko nguko abo bantu usura cyo batekereza nabi uzi ukuntu umeze
iyo nkunda umuntu ndamukunda ku buryo nshaka kumutekereza nkamuhamagara nkagira gute ariko iyo ntagukunda cyangwa iyo twarangizanyije tuba twararangizanyije sinshobora kukwifuriza ikibi ariko nta nubwo nanafata n'akanya na gato ngo nkutekerezeho nikomeze nyine niba ibintu byararangiye biba byararangiye ntago nakwifuriza ikintu kibi muri njye ntago najya kugutekerezaho ngo hari ibintu ngo ufite bikunyibutsa wapi niki wakorera umuntu waguye mu kiye ntacyo ntabwo namusengera ntabwo namusengera ngo azahinduke ntabwo umwanya nawe ubona shuwa musengera mu bishye ngo Imana imubabarire ubwo buryarya ntabwo ngira ngo iki Imana ntikunda indyarya n'abantu muri kuri kino kiganiro mubyumve Imana ntago ikunda indyarya kandi utangira uburyarya gake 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 ejo ugasanga byageze ku rundi rwego rero ngiyewe mu bintu nzi nirinda sindi intungane ngira ibyaha nk'umuntu ngira amakosa nk'umuntu ariko ikintu kitwa uburyarya ya rabbi ntacyo ngira ntacyo ngira habe na gato rero sinabona umwanya wo kuba ndi gusoma iduwa ndi kugira gute mfite ibyo ndi gusaba nyagasani nanamushimira ngo nawe wame mukenge kugushyiramo sha umwanya nawe n'umwanzi wanjye rwose uraho udafite ikintu yankoreye kibi ntago nawe n'umwanya wo kujya kumusabira ntago ndo wemera ijambo ry'imana tubwira ngo dukunde abanzi bacu biragoye kandi ikiriho ndi umuntu ntago nabasha kuzuza amategeko y'imana cyangwa se iby'imana ivuga byose ndi umuntu icyo ngicyo cyo pe imana izakimanira ndakizi ninjya gupfa imana izame byibura iminota itatu yo kwicuza nicyo zakicuzamo ariko ngewe iyo nzi kutankunda mbimenye gato kutankunda njya kure yawe nawe ukabibona ntago nzi kuba ibintu by'akazu yazi iyo utankunda iyo mbona ukunda kunganiraho cyane mu bintu mbona bishobora gukurura ikintu kibi ndahunga ngewe ni gutyo nimerega ntabwo ujye werera abantu imbuto hamwe bavuga ati umuntu wakubita urushyi mu musaya w'ibumoso wakubita urwaho urwaho nanjye nawe narukubaye wenda usibyo bigeze ku nshyi ntabwo mpamya ko usibyo wenda urugero umugabo wawe bitewe nawe mugore ukuntu uteye umugabo washaka kugukubita urushyi rwa mbere ukanihanganira urwa kabiri ariko simpamya ko inshuti yawe y'umukobwa yagukubita urushyi rwa mbere ugate imvugo y'iki gihe ni ibi nari kumbwira simbizi urumva ntabwo mpamya ko inshuti yawe yaguha urushyi rwa mbere ngo wihanganire urwa kabiri sibyo ahubwo ubishobora kugukubita urwa mbere kuko utazi ko ari ingeso ye ukamufata mu buryo kumubaza habaye iki yego uburyo iyo mvugo ikoreshwamo ni nk'iyo kukugereranyiza ngo ni nko gusobanura ngo nimba umuntu agukoreye ikibi yego ibyo byo nabyumvaga nibyo narindi kuvuga bigeze ku nshyi ntabwo byakunda ariko hari igihe umuntu agukorera ikintu kibi ntabwo ari ngombwa ko nawe kimwishyura hari igihe hagikoreshwa nuko ni kwa kundi nyine ameze arahubuka ibintu iyo bije bihita bisohoka cyane muri we ntabwo abasha kubibika bikaba ubwo wowe ushobora kuba wenda wabibika byibura n'iminsi ibiri uwo muntu ashobora kuba ari inshuti yawe kandi ukamwihanganira kuri icyo kintu inshuro ya mbere iya kabiri iya gatatu hari igihe ubona ari ingeso ukavuga uti uyu muntu akujya ajya ahora mbabaza namureka kandi nimba hari ikintu nabonye umuntu utazi kuzinukwa ahora ababaye kandi nta mpamvu y'uko muri ubu buzima duhora tubabaye ibintu bitubabaza birizana ujya kumva ukuva ejo n'ejo bundi umuntu wo muri famiye yawe arapfuye ukababara ukarira ukibaza ba bana asize uko bazabaho ejo n'ejo bundi waba uri kubaka ukumva ngo ikintu runaka cyaguye wenda washyizeho amafaranga menshi sibyo cyangwa ukumva umuhanzi runaka wakundaga yapfuye ibintu bitubabaza rero birizana nta mpamvu y'uko twe tubyishakira ahubwo tugomba gushaka ibidushimisha ndumva iwawe ijisho uriho rwirinde oya mana ihabwe icyubahiro ukuntu natangiye wumvaga ari mvuga ati niba urimeneyemo oya njyewe nyine njye ku giti cyanjye nawe imbwiye ngo abe nkanjye
ngiye iyo nkoreye ibintu byinshi bitari byiza uwo ashaka no kugikora ari ikintu gitoye ngiye nkabanza kwihangana kabiri iyo mbonye ikintu inshuro eshatu ntago njya nemera ko yakaniba mitangabanya niba uruhare ngiye wari ngiye uri gutuma ibyo bintu biba ngomba kugabanya igituma biba nago bivuze ngo nimba umuntu ame mukiranye ndamuhemukira ntabwo umwanya wakunda ntabwo nanawubona ari n'igihe umuntu agukorera utuntu twaseye mupfu turi aho ngaho ukabona ntabwo ari ngombwa ngo ujye kumwishyura si ngombwa ko umuntu abiganiraho ukaturenza amaso ukatwihorera yego umugabo akiri umusore yarasambanye atera inda abyarana n'undi mukobwa ariko ntibyakunda ko bakomezanya ngo babane nk'umugore n'umugabo uwo mugabo ashaka umugore uwo mugore ashaka umugabo cyangwa se agumya ari aho ngaho ariko umwana akeneye uburenganzira kuri papa na mama byagakwiye ko umugore wo mu rugo rw'uwo mugabo abuza umugabo we kubonana n'umugore babyaranye kubonana n'umugore babyaranye cyangwa n'umwana none se umwana ubundi reka nkubwire umwana abarumwe ry'umwana wacu umwana reka nkubwiye umwana aba ari umwana umwana ntabwo aba agomba kujya mu bibazo by'abantu bakuru ushobora gusanga uwo mugabo adashaka ikimuhuza n'uwo mugore kubera wenda afite icyazi kuri uwo mugore ariko ntibisobanuye ko umwana yabigenderamo mugihe ntacyazi afitanye ahubwo ikibazo gifite nk'umugore wo mu rugo atabisha arabyaranye sha ati mugaho ati mwongeye ati bakongeye ngo iki bakongeye akamukuzanira ukamurera wa kabiri ubundi reka nkubwire iyo ikintu kitarakubaho uba ufite ubuyide bwinshi ngera ahita ngira gutya aguze yabikoze ugize imana yamubyara aho ngaho atajya kumubyara ahandi noneho ngo abana bazabe bafite ba mama nka sa umwana gusa ikiba kirimo uwo mugore uri muri urwo rugo we aba biba ari ugufuha cyane bimukoresha ku buryo yumva ko uwo mupapa atavugana n'uwo babyaranye kugira ngo abone umwana ariko uhaye umutima wawe amahoro ukumva ko uwo mwana agomba kubonana na papa we kandi wenda bigomba guca kuri mama we nta wundi muntu uhari uwo mudamu na musaza we afite yego bigomba guca kuri mama we agomba rero kwihangana akavuga ati uyu muti nubwo usharira ko ngomba kunywa nk'ubu nkange uyu munsi teveri bampaye irasharira kandi ngomba kuyinywa oyazi none kandi nizo mu gushaka ngo zikomeye iteye ubwoba bayinkoreye ari ku izuba ntabwo teveri ibamo ibiki ndakayibona nijoro ariko pana ku mama yego kandi irasharira kandi ugomba kuyinywa teveri ibamo ibiki kugeza ubwo biryogo yose haciyemo abasaza reka njye mpagarare turebe nituza kubona videwo nambaye ino kanzu mu kiganiro nayo turayishyiramo reba ino kanzu ni gifuti ya Mutabazi yarayinguriye imyambaye iba ntoya hano ibipesi bikajya bigukaye bikarubyimba ariko reba akenshi rero hano ikibikora ni teveri ibintu urebye ukunda teveri rebaho n'iki kinirwa cy'ikibyimbaro ngo ayo cyaturiye ni ukuri ni ukuri reba nk'aha ngaha nk'ubu ngubu ikintu gihari ngiye kuzashaka amafaranga menshi ngo ngure nk'ijerekani amafaranga menshi ngende gura imyenda mishyashya kuko imyenda yose nari mfite nsigaye njyamo ukajya ngo ni imyenda y'undi muntu urambaye rero ikintu nzi 30% teveri irimo yangabanyirije ibiro ariko ifasha umuntu nyine iranarinda ku bintu bya kanseri ikindi inayungurura amaraso hajyamo isukari oya ugiye kuba nka njugana ajyanye akambwira ngo bakamubwira akajya avuga ngo bamuhe ngo ubuki n'indimu ngo avumbure ngo ashyiremo yumvije nyisaba agira ngo ni ibintu byiza nyine biryoshye umwana aranyweye ngo ntuzi ntabwo urashyiramo indimu n'ubuki baramubwira ati wowe ntabwo bijyamo ngo ntacyo bupfe kubimenya kirimo rero ntabwo ijyamo isukari iyo ubashije kuyinywa gutya ikindi kaba akamenyero iyo ntayinywere izina ry'imana guma ameze neza muri njye mba numva arameze neza ubu ni wowe ko biryo rwose yose bayubuzuye n'uturahure tungana gutyo abantu b'abapapa bamwe ni ikawa bamwe ni ikawa kandi ikawa twaje gusanga yongera imbaraga
ku gitsina gabo kuri gahunda kuri gahunda z'imibanire nabonye ari gitsina gabo gaceza nyine ku gitsina gabo kagira imbaraga ku by'imibanire ni byiza kubashakanye yuko umugabo afata ikawa si ukuvuga ngo nuko abatafite izo mbaraga cyangwa iki ariko zongera izo mbaraga ni nkuko nta wangije na murinde ufite imbaraga ntago wakwanga ikintu kikongerera imbaraga wari ufite ikawa rero iri muri ibyo bintu ahubwo nyuma yo gusoma nkasanga irimo nahise ndeka kongera kwibaza ngo ni ibiki baba ngo muri iriya kawa ko mbere njyaga nibaza umuntu yakicara hejuru y'isaha imwe akanywa ikawa nta kindi kintu kirimo nyine nk'uko n'abandi bose babyibazaga ngiye kujya ku ikawa abantu birirwaga rero bibaza impamvu abantu ngo bo mu biryo kugwaba nk'ikawa ariko hari umuviye ubucuruzi ikawa witwa Byumbare yambwiye ngo tuzamusure na kamera kandi acuruza ikawa yazatubwira byinshi kuri yitwa Byumba twaguze capati wa mupapa ariko tuzagiyeyo mfite agatirimusi akagurude nanjye bakirimo ikawa niyo ko imbaraga zakwiyongera tuzagiye tumubaze kuko ni umupapa kandi ari abantu baramwizera cyane ku bantu bakora ikawa imeze neza tuzamubaze atubwire nyine hari ibyo wenda twe twibaza tutazi ariko we igihe amaze wenda bikora acuruza iyo kawa n'ibyo byose n'abo bantu baba bari aha bafite experience iruta yacu twe turi kubivuga twabisomye alright Channel ya Ketchup TV show kimwe mu byo ibereyeho no kwigisha. Ni byiza ko umuntu ureba Ketchup TV show agira ikintu cyiza kizima akuramo. Dora mu stress umunsi kuwundi yakazi twagira iminaniro y'umubiri n'ibindi bigiye bitandukanye. Aha ni ku bantu bashakanye ugasanga ntago turimo kuzuza inshingano neza cyane cyane abagabo. Sango icyo ni kimwe ikindi cya kabiri bigakomoka ku biryo tugaburirwa. Kwibeshya ko ari byiza ariko biduca intege ugasanga ntago turimo kubaka neza ngo ube wazengurutse inzu uruzitiro rw'urubariro rube rumeze neza nka Ketchup TV show rero mbifashijwemo n'umuhanga mu mitekerezo wa Ketchup hari ubwoko bw'ibiribwa n'ibinyobwa twatekereje byongera cyangwa se bifasha byongera ubushake bwo kuba umugabo nyamugabo ngo nanze kuvuga ngo gutera akabariro kuko ntabwo nabivuga byo ntabwo nabivuga yuko se ntabwo narikora ariko harimo ibiribwa byinshi bigiye bitandukanye n'ibinyobwa dufata ndaca mu biribwa Ketchup nk'umuhanga mu guteka amfashiriza abamama bacu ngo tudateka atubwire uburyo ubumwe cyangwa se uburenze bumwe noneho mu byo kunywa nawe udufashe nk'umuntu teka se imubye kunywa imukunywa akawayini ko narakavuze okay ku bantu batanywa akawayini yego bimwe mu byo kurya rero bifasha umugabo kongera imbaraga mu mubiri harimo inyama y'iroti ndetse na tungurusumu inyama y'iroti tutegura inyama y'iroti ubundi reka mbanze nkubwire hari igihe wumva amazina y'ibiryo ntusobanukirwe ngo ni iki hari ukuntu wateka inyama y'iroti bitari ibi ngibi byo kuvuga ngo wayikase ngo urayikaranga ngo imaze ngo gufata irange none iyo terime y'abamama bacu ngo yafashe irange ngo umukuru ayiza mbere ngo urangije ngo ushyiramo ibitunguru ngo ushyiramo ngo tungurusumu ngo ushyiramo inyanya ngo rere hari uburyo bwiza wateka niba muzi ukuntu bateka steak njyewe ngiye kubabwira uburyo ushobora gutekamo iyo nyama ikaza imeze neza kandi byihuse binoroshye akenshi hari nk'igihe uba wizeye ahantu ugura inyama ubizi neza ko zoroshye buriya ni byiza guha umuntu inyama yoroshye najya kuyirya imworohere kuko itajya kurwana n'inyama uranayirambirwa kabone n'ubwo waba ukunda inyama urayihekenya hano hakaruha ariko iyo uri kurya inyama wumva yoroshye imeze neza biba ari byiza ushaka kuyifata iyo nyama ukayisiga amavuta ukoresha mu rugo asanzwe yo guteka warangiza iko bitewe n'uburyo wenda ushobora gusanga akenshi ubusanga nta kintu dufite nakifasha imeze nka shifo gutya nka shifo yego ukayifata ukayisiga amavuta wenda ugashyiraho black pepper ni nziza none iyo umuntu arya agasenda aba ari sawa ntabwo abakeneye ibintu byo kuvuga ngo mu rugo ngo narusenda ruhari ngo ntabwo turi burya black pepper ushobora no kuyishyira mu biryo bitetse yo nyine ari mbisi utayitekanye ugashyiraho black pepper warangiza ugafata tungurusumu ntuzisekure ukayikubitisha icyuma yego kuyipo kuyi nko kuyi
kuyikana ni nko kuyikana nko kwisyonyora ndebe ukandagiye nk'isabune yego nisyonyuka yego ukayisyonyora rimwe rimwe waza ukayifata ya nyama wamaze kuyikiza iyo nyama nagwisiga ibintu byinshi black pepper ni black pepper namavuta namavuta ugasigaho ubwo numunyu warangiza ukayishyira ku ipanu iriho amavuta makeye warangiza ugafata iyo tungurusumu nayo ukayishyira ku ruhande urumva uko iyanyama iteka n'aya mavuta ari ku ruhande n'aya tungurusumu iri gushyira kugenda ijyamo ugahindura impande zose iyanyama ikaza gushya ubikuri ku ipanu yego nakariro gake nakariro gake akariro gake ni ngombwa ikindi ubishoboye ushaka kufite ka kanyundo ko mu gikoni iyo nyama ubishatse wabanza ukayihonda nabyo ni sawa hari n'abayikora bakabanza kuyipfundikira umwanya bakaza kuza kuyigira kubona kuyishyira ku ipanu ari yonyine kuyipfundikira idatetse yego ari yonyine nta kirije n'ikindi akayimarina nyine gushya gashyiraho ayo mavuta n'ibindi ariko njye sinyakunda kubikora ukabikora gutyo biterwa ushobora gusanga umuntu wawe akunda ibirungo byinshi ukabagira n'ibindi wongeraho urugero ushobora no gukoresha bayita ngo iki iyingi ari nk'abantu barya te yego ukayoza neza ukaza kuyirambika impande ya yanyama nayo ikajyijyamo ujya kurya yanyama bya bintu wagiye urambika ku ruhande byamaze kujya mu nyama ukagenda uyihindura inyama igira ngo igashya neza kandi idatwaye amavuta menshi ubwo iyo umaze kuyikora gutyo iyo nyama umuntu wawe wayiteguriye umugabo wawe ashobora kuyirya akayirisha ikindi kintu wowe uzi akunda yego ariko kubera iyo nyama uburyo imeze bibaye byiza yakayirishije nk'ibirayi bitogosheje ibyo byaba ibirayi bitogosheje cyangwa umuceri umuceri urugero urimo imiteja urimo karoti urimo n'amashaza umuceri urimo imboga akawurisha iyo nyama yego iyo ni inyama duteguye iyo nyama y'iroti ifasha amaraso gutembera neza mu mubiri iyo amaraso agenda neza mu buriri mu mubiri ubwo ni uburyo bumwe tuvuze inyama itekwamo nibiradukundira tuzayiteka tuzayiteka muri ubwo buryo yego icya kane ni tungurusumu byo ntabwo bikwiye ko umuntu yabura tungurusumu byarya usibye no kuvura indwara ivura n'inzoka ivura inzoka ukuntu ifasha abagabo gukora hari n'ukuntu za gahunda zikaba nyinshi zimwe z'ikivuguto urumva hari n'ukuntu umwana aba arwara nk'inzoka ukayihekenya ukayimuha akayimira tangawizi rero buriya hari abantu bayinywa yakumva ari nyinshi ikaba yamurya nko mu gifu tangawiziho nubwo ni mu cyayi cyangwa se muri zino ji umuntu akora urugero ushobora gukora ji ya karoti ugashyiramo tangawizi yumvikana yego naho ngaho umuntu aba yifasha mu gihe atari umuntu ukunda icyayi cyangwa ari umuntu uba udashaka kuyumva yonyine ko tangawizi ubuki n'indimu nabyo ugakoze kameze neza ukakanywa nabyo ni sawa yego hari ikindi ariko ushobora kuba utakizi inzuzi urazizi ko numva nshaka kuba nzizira imbuto ziva mu gihaza mu idegede gapo inzuzi ziva mu gihaza cyangwa mu idegede inzuzi ziva mu gihaza cyangwa mu idegede mu idegede ni zimwe ziba zimeze nk'aho zinafunitse inyuma yego izo kurya izo turya ziribwa idegede n'ihaza ntabwo ari bimwe hano ngo ntabwo ari bimwe oke nahise nzimenye rero bazikoraga gute rero mfashe n'abantu kuko ndakazi mu rugo baragakoraga cyane kugira ngo narenze impamvu yazo inzuzi urazifata ukazanika zikuma zikamera nk'ubunyobwa ukazikaranga bunyobwa mukazirya nk'ubunyobwa zifasha mu ikorwa ry'intangangabo cyane ndetse n'ubunyobwa hakaba icyo kurya cyitwa umuneke ubwo ni urubuto rumwe mu bifasha kugira umuneke ntabwo nari mbizi hari akantu ujya mukora urumva ni sitori nahuye nayo ahantu nagiye gusura abantu umugore yari umusirimu kazi cyane akigirira umugabo wakuriye aho hirya noneho yajya gutegura imbuto akaturonga neza akazajya akaneke gutya
akata kanyomoro gutya yabantu bageze biki umugabo agaciye kapita amukoreza amasedowane bya minyimo njye gukora umunsi umwe umugabo mwanga mondati rero ibintu sinabimenyereye cumi kine cenge ifata ni kine gitonore ngihe cenge itunda ndicakira ikinyomoro ndicakira ibintu birambangamira umureke rero ni ukutegura mu buryo bwawe ushaka ikindi amagi n'imboga z'ibyatsi ubwo ni dodo epinari sibyo yego pome na shokora shokora iyi shokora ahanini kubambwa iyo umukara shasi nkunda shokora y'umukara ngikora umuti kuko ngo niyo umuntu avuye kuganira akarya agashokora ibintu bigenda neza njyese nkunda shokora avoka avoka yo kabisa ubundi umubiri wacu ukenera nyine hari n'ibinure biba bidafite ikintu bitwaye umubiri wacu ukenera kandi no muri voka bibamo yego urubuto rwabwo ngo rugabanya n'ibinure urubuto rwiza cyane urubuto rwabwo ariko mu mubiri hagiye umuntu aba akeneye ibinure ariko ibinure bifite umumaro kandi ibyo binure biva muri voka no mu zindi mbuto yego hakabamo ubunyobwa yego ubunyobwa byo numvise abantu bose babizi hakabamo amafirera dutegurira ifi ifi nanone biterwa n'uburyo umuntu wawe nyine akundamo ifi hari nk'umuntu ukunda kurya ifi itogosheje ni byiza ko nk'umuntu ukunda kurya ifi itogosheje ni byiza ko ufata amazi make cyane ukayashyira mu isafuriya ugashyiramo puwaro puwavuro inyanya tungurusumu ukabitekaho akanya yego ukabitekaho akanya ushobora kuba wenda ukoresha puwavuro z'amabara yose naribi ariko puwaro nazo nisaba iyo zigiyemo ntihajye mu bintu bitunguru bisanzwe nyine ni byiza ko umuntu ashyiramo ibitunguru by'amababi siko babyita yego nibyo ukabitekaho umwanya bigasa nk'ibishaka gushya kuko ifi iroroha uramutse uyibanjemo mbere y'ibyo ngibyo yashya mbere wajya no kuyarurika birashwanyutse ni byiza rero ko ibyo biteka umwanya niba ushyiramo za fish masala ukayishyiramo niba hari n'ibindi birungo ukoresha ukabishyiramo njyewe iyo ari ifi itogosheje nkora ibyo binayo mbashe kubabwira mbere nkashyiramo fish masala soya sosi nkeya ubundi naranya kubwo na sesitomate gake kajyamo ubundi ifi ikajyamo bwa nyuma isosi ibitogosheje kandi imeze neza itanasa umutuku ubona nyine ifite ukuntu kwayo imeze inahumura neza black pepper ntabwo yaburamo ubwo ni uburyo bumwe hakaza ubundi buryo izo ni za fi harya bazita ngo terapiya ziba zirimo amahwa ni gutyo ngenzi ukora noneho iyo nakoresheje file ariko ntari buzitogose nkora puwavuro igitunguru buriya nimba hari ikintu cyiza iyi sosi idatogosheje ibirungo wakoreshejemo izi nyine ibitunguru na puwavuro iyo bikasa ari bitoya ku buryo mu isosi bitagaragara biba ari byiza nkoresha puwavuro igitunguru urunyanya agasesitomate gake cyane gake ko kugira ngo hari nyine utuntu tw'ubunyanya ntitwumvikanemo utuntu tw'ubunyanya n'agasoya sosi gake kuko iyo ushyizemo nyinshi ibiryo bikubana umukara narangiza nkakoresha kari pawuda nkabanza nkayireka igatogotaho umwanya na tungurusumu nyine zirimo ingewe sinamoni hari n'igihe nayo nyikoresha na black pepper file nkayishyiramo ubundi niba nta kintu nibeshye kijya muri karifishi nanjye niyo mba nakoze hari igihe biba ari bimwe ariko hari ibirungo utashyizemo yego kugira byorohera abantu aba ari karifishi ariko ibimeze neza iyo fi imeze gutya isosi yayo aba ari umuhondo ibimeze neza ushobora kuyirisha ubugari ushobora kuyirisha ikintu icyo ari cyo cyose noneho iyo uyirishije umuceri w'umweru aba ari iya mbere ukunda umuceri ariko ngiye mu bintu byo kurya nta biryo binshira ishati usibye sipesiyare umureti ariko umuceri n'ubugari
nkunda ubugari cyane nabo byose ndabyanga tinyuma yego oke yee ni gibirayi ni nyama gusa n'amateke urakunda amateke cyane cyane sinzi nuko bayateka ngiye muntu uje muri hoteli n'umwe abantu bacye bajye muri hoteli nkarura amateke abantu bakagira ubwoba ugukunda no kujya mu bukwe dote ni yaguciro yeyo nako yandwirano nyigaririza mu mateke yego kimwe mu bindi muzindi mbuto harimo indimu n'amaronji indimu ariko ku mugore se sawa nyimise mbyibuka nibwirira abadamu sisawa gute sisawa cyane gute tubwire nyine aha ntabwo mfite ijambo nabivugamo niba bigize bituma gahunda mera gute sopfu bituma ibijanga bikama se indimu ntabwo ari sawa ni nk'inzoga imwe abakobwa bakunda cyane ya indi y'umweru ntabwo ngiye kuyivuga amazina yayo igura 2,000 yo mu ivide iriya nzoga ngo ni izuba irakamya cyane indimu ku bimeze indimu ngo ku bagabo ni iki kindi indimu n'amaronji okay yego hakaza mu watermelon yereko ninzi ko ari iy'abagore akareka watermelon ni abantu bose watermelon ngukuntu hari umwana utaruzi kuvuga ngo watermelon akajya bango ni cya kamiliyoni ngo bamugurire ngo cya kamiliyoni ikindi kintu gituma rwubakwa neza imbaraga ukazibona ni ugukora siporo zifatika byibura amasaha 3 abaye makeya mu cyumweru byana ashobora gukora amasaha 7 mu cyumweru bigukundiye siporo ikindi ukirinda stress cyane rega yego byose biva ni hano mu mutwe hano hameze nabi nta kintu kishobora kugenda neza niyo mpamvu ibaze kuba wiriwe nko mu kazi bitameze neza watana mu rugo ugasanga niko bimeze kandi hari ikindi kintu ukeneye sibyo ukeneye kurya 3 ku munsi cyangwa 2 ugasanga uraburaye kubera iki ko icyo kintu nta kindi surwaye ni wabuze nta kindi kintu wabuze gusa kubera mu mutwe wawe hadatuje niyo mpamvu ubishoboye niba hari ibintu wahuye nabyo mu kazi bitameze neza nutaha gerageza ubitaho ngaho kuko hari igihe ubijyana mu rugo ukajya kubitura nk'umugore wawe kandi atarahari bitanamureba bitagomba no kumugeraho ahubwo wenda wabimuteramo nk'inkuru nk'ibintu biri aho ariko ntibitume nawe akwifataho kuko abona uta nyine hari nk'umugabo uhura n'ibintu aho kugira ngo atuze birangire mu gihe bitararangira akaba ari inare ikindi kubaka urugo wasinze nk'umugabo bica intege cyane ikindi nta nubwo ubufiringa what you are doing yego aka ikirahure kimwe cya wine kirafasha kubayinywa mu gihe mumaze kurya gifasha no mwigogora cyukona binjiza muri mudu nziza mwagasangiye akaba ariyo mpamvu uyeze utubwira rimwe ngo uzatubwira amafunguro ategurirwa ibyo kurya cyangwa kunywa bitegurirwa mu cyumba cy'umugore n'umugabo uvuga ko ari icy'umugabo ndetse n'umugore ibyo washaka kutubwira cyagihe biribwa mu rugo mu cyumba cy'umugore n'umugabo nshobora kuba narabyibagiwe ariko kimwe mu bintu nzi bidakwiriye kubura mu cyumba cy'umugore n'umugabo harimo ubuki n'imumbazi ibindi ubuki ni umuti ubuki ni ubuki wari umeze neza nubwo ntangiye kugenda mera neza ariko mu by'ukuri reka nkubwira nimba wowe n'umuntu wawe mubana wenda urugero mukunda iyo wine niba ari byiza nibe mu cyumba cyanyu si ingeso mbi yo kubika ikintu cyo kunywa mu cyumba nibe mu cyumba cyanyu kubera iki hari igihe muba mudafite umwanya kwirirwa mukata ahandi hantu hari igihe muba muri mu mwanya mudakeneye ikindi kintu kibarogoye kandi icyo kintu ari ingenzi kuba kiri hafi yanyu niyo mpamvu
niba ariyo wine muhuriraho yakabaye hari niba ariyo mata muhuriraho ashyushye yakabaye hari kuko ni ku mpande zombi afasha ntago ari ku ruhande rumwe hoyose yego kino gutegama ibintu bitandukanye oya nahandi hose arafasha ushobora kuvuga uti mfite ikintu runaka nshobora kubikamo amata gakomeza ashyushye mu rugo ndabizi kuri umusinzi akuba ndi kumwe n'umugabo wanjye cyane umugore wanjye umwanya ungana gutya bikaba biri aho mu cyumba wijya gusohoka mu cyumba umeze nk'aho wagira ngo hari umuntu ukwirukanganye cyari ikintu runaka kigutunguye utari uzi ko kijya kibaho kandi icyo kintu urabizi ko kibaho urabizi ko icyo kintu gituma mwembi mwishima hari abantu mushaka guhurira ukamenya ko hari ukuntu bahaganiriye neza hari n'ukuntu ushobora guhita ubona ko hagati yabo rwose nta biganiro bizima byahaje bigize bibi n'ibipfuye ntabyo ukahita ubona rwose wapi rero ni byiza niba tuzi ko icyo kintu kitwubakira cyangwa igituma mugenzi wanjye yishima ni byiza ko nakwita ku bintu bituma bigenda neza ibyo bintu nimba bishoboka kuba bibikika mu cyumba cyanjye nta kindi kintu byangiza kigomba kuba gihari iyo rero mutagihuriyeho umwe ashobora kuba anywa inzoga undi atazinywa sibyo yego icyo uwo ngo wanywa kikaba gihari nawe icyo unywa kikaba gihari ikindi mukaganira ibintu murimo mubiganireho wikwigira nk'aho wagiye mu nama ahantu sibyo uravuga ati se ntabwo wamvugisha oya wikwigira nk'aho wagiye mu nama bakubwiye ngo myutinga aho ngaho ngo uraza kuza ngo wenda ngo kuvuga ari uko ngo tukubwiye ngo cyangwa iki abaturanyi babyumva wa muswa we abaturanyi mutandukanye se abaturanyi ntabwo aribo ba mbere ba bota yego aha iri ni ijisho ni ijisho ry'ifi urumva ni agasaro nabonaga ari ijisho rya gaposho uruva ibiganiro ntago biba bikenewe mu gihe mwagiranye ikibazo wapi ibyo bintu murimo urishuwa yuko bimeze neza ese ubimubajije wabijya arajya kubeshya ntacyo kakubeshya kugira ngo wumve ko uri nta kibazo bimeze neza ntari kukumva nta kibazo reka kubeshya nejo bundi ntago azakomeza kukubeshya kandi nimba uramutse ubajije umuntu wawe akakubeshya wabibona kuko nimba ari uwawe atari zange si zo kujya kuryama aho ubonye niba atari ukuvuga ngo nahuye n'umukobwa kubwira ari tugiye kuryama na biri aho nahe ngire gute nawe agende ngende kubwira umugore n'umugabo ntabwo ndi kubwira abo bajya kwihunika ahantu mubaze mubiganireho mwembi ntabwo bibateye isoni nta n'icyo bitwaye nta n'ubwo mwacumuye ku mana nta n'uwabumva ntabwo yakumva ko muri gukora amahano muri umugore n'umugabo ugaterwa isoni no kumva ko wagenda ufashe umugore wawe akaboko mu muhanda umugore wawe mwasezeranye abantu bose barabizi ko uwo muntu umubana uzi iyo dufashe umwanya twatekerezaho tubona amafoto menshi mu maso yacu witerwa isoni rero kugira ngo ufashe umugore wawe mu muhanda ugasanga umugabo ari hari umugore ari hano uyu mbwa ati ugiye ndaje cyangwa ugenda ngo ndaje ndagusangaye ariko buri gihe wajya usanga nagiye ukansangaye ahantu hose umugore nyine hari nk'akantu umuntu agukorera ku buryo utavuga ati mpana nataha ndamushimira muri ubu buryo ni byiza turetse iby'ibyo biryo byose twavuze turetse iki ibiganiro no gukorerana ibintu byiza no kubwirana amagambo meza ni byiza ushobora kubwira umugabo wawe ijambo bizatuma atongera no kugutekereza nk'umugore we atazongera kumva yicaye ngo yumve byibura arakwifuje ushobora kubwira umugore wawe ijambo ribi umugore wawe yakubona nyine ni uko nguko tu nk'ayo nguko bagabo namwe bagore mwicare mwiga umugani wa musore mufatikanye mwembi urugo rwubakwa n'abantu babiri cyane iyo urugo rusenyutse igihugu kiba gihombye umuryango iyo bidafite umuryango biba bigoranye cyane kuko ntago kizagira abana barerewe mu muryango bafite izo ndangagaciro n'ibyo bitandukanye kandi ahanini ngo ibintu bipfira mu cyumba cy'ibanga
cyane usanga iyo ugiye kuganira n'abantu batandukanye biba byarahereye aho mu cyumba yambwiye gutyo ikindi nimba wumva hari defo umugore wawe afite cyangwa umugabo wawe shaka ukuntu umuganiriza icyo kintu mu gikemure mwembe witangira kujya mu bukobwa muziranye witangira kujya mu busore sore muziranye ngo ujye kuvanga umugabo wanye ngo bimeze gutyo ngo se burango nakora iki gwasikiwe musore itakwereka icyo yari kuba yarakoze icyo gihe ikintu kiba kibabaje ntago ubugiye ngo umubwire gutyo nagumeyo urongera ugataha kwa wa mugabo wize gusa neza kubera urwo rugo rurimo uwo mugabo wize guhumura kubera urwo rugo rurimo uwo mugabo ari kurajya kumuvuga nabe wa mugabo wize kwambara neza imyenda ifuze iteye ipasi kubera uwo mugore urimo uragenda kumuvuga kubande oya icyiza uko dushobora kuganira ati uyu munsi mu rugo uko kwezi twinjije miliyoni 5 dukoresha miliyoni imwe tubikenye dukora ibi n'ibi n'ibi sibyo nahariye bigiye bibuka voilà aho ndabigushimiyeho cyane ubwo ni umwe mu buryo twe twari babiri kandi murareba hano murenga 1000 nuwagira ikindi yakungura abadukurikiye ku kwinshene ahanini yigisha cyane hariho umwanya wa vlogs harimo umwanya ugi utandukanye ariko twibanda cyane mu kwigisha uyu munsi twahisemo kwigisha kuri iyi ngingo twembe turababyeyi nabanga amadukurikiye abenshi amadukurikiye nabo murababyeyi niba ufite icyo wadusangiza watwunganira kugira ngo dukurikiye amanukiye muri commentaire areba ngo ndongeramo iki anyirukiro hasi gusa ku bunyobwa biba byiza iyo mu buriye budakaranze neza yego ari buso wende ukabucisha ku ipano cyangwa se mu safuriya bugatakaza cyakibisi bisi ku buryo bitaguteresa imimukanwa ubundi ukaburyo budahiye neza cyangwa ubushirire gahunda zibaterebye by'umwumbati bwo sindabimenya ngo nimbimenya nzababwira ukuntu gahunda zimeze nzabanza nkikenye ndebe uko bimeze Alright, kecha mungushimire cyane kusona ndiye bitandukanye naho ibiganiro byo kuri kecha bivuye nakagaruka amurema nabane nawe Amen urakoze kandi nawe